Bakunzi bacu, uyu munsi twabateguriye kandi tugiye kubagezaho inkuru y'urukundo. Ni inkuru y'urukundo rw'umusore witwa Eric. Umusore witwa Eric yakunze umukobwa witwa Mutoni, amukunda urukundo rudashoboka kandi Eric abizi neza ko rudashoboka. Ariko ntabwo byari ku bwabo, byatewe n'amateka y'imiryango yabo. Burya baca umugani mu Kinyarwanda ngo gukunda utagukunda ni nk'imvura igwa mu ishyamba. Wowe udukurikiye kandi ukaba uduteze amatwi, reka inkuru yacu tuyihera ahangaha. Byari mu gitondo cy'agasusuruko ubwo akazuba kari kamaze kurasa. Icyo gihe abashumba bari bahuye inka, bari ku misozi bahuye amashyo. Kuri uwo munsi ababyeyi nabo bari bahugiye mu turimo twa mu gitondo bari guhinga. Ubwo uwo munsi umukobwa wacu Mutoni nawe yari yiriwe mu turimo two mu rugo yitegura neza ngo barumuna be bagiye ku ishuri baze kuva ku ishuri babone ibyo kurya. Ubwo kuri uwo munsi ababyeyi ba Mutoni nabo bari biriwe mu kabande batabiraga ibijumba, dore ko byari igihe cyiza cyo guhinga, yaba ku bahinga imusozi ndetse n'abahinga ibishanga. Ubwo Mutoni nawe yagumye mu turimo tw'abakobwa imuhira, ari nako amasaha yakomeze kwicuma. Igihe cyo guteka cyegereje, Mutoni yagiye guteka atungurwa no gusanga n'amazi ahari. Kuri uwo munsi Mutoni yahuye n'ikibazo cyo kubura amazi yo gutekesha, kandi yari amasaha y'abanyeshuri bari begereje bagiye gutaha. Byabaye ngombwa ko Mutoni afata akavomesho vuba vuba maze asimbukira ku mugezi kugira ngo abangukane amazi abashe gutekera abagiye ku ishuri ndetse n'abagiye guhinga. Uretse Mutoni wabaga wasigaye mu rugo icyo gihe, iyo mirimo yo mu rugo nta wundi yabaga ireba uretse Mutoni wayikoraga wenyine. Mutoni yari afite barumuna be babiri bigaga mu mashuri yisumbuye, uretse ko Mutoni nawe aribwo yari akirangiza amashuri yisumbuye. Ubwo muri icyo gihe Mutoni yabaga ari mu rugo, yari ategereje kuzakomeza amashuri makuru. Reka mbasubize inyuma gato, mwibuke ko Mutoni yari yahuye n'ikibazo cyo kubura amazi yo gutekesha kandi igihe cyo guteka cyari cyamufashe. Mutoni yamanukanye ingoga yirukanka kibuno mpamaguru yerekeza inzira igana ku mugezi. Ubwo Mutoni ageze ku ivomero yahasanze umusore witwa Eric ari kumwe na bagenzi be baragiye amashyo. Kubera hafi y'iryo vomero hari ubwatsi bwiza kandi butoshye. Icyo gihe Eric yari ari kumwe n'umusore witwa Yohani, bari bokereje ibijumba munsi y'umukingo biganirira. Byari n'amahire kuko bari baziranye cyane, dore ko bose bari barangije amashuri yisumbuye kandi ku kigo kimwe bitegura gukomeza amashuri yabo makuru. Uko Eric na Yohana bakomeje kuganira, inka imwe yabo y'igaju yaje kubacika ijya kona. Iyo nka y'igaju yagiye kona ibishyimbo byari hakurya y'ivomero. Eric akibibona yahise yirukanka munsi y'umukingo aho bari we na Yohana. Ku bw'amahirwe make Eric arimo kwirukanka yahise acakirana na Mutoni muri ako kayira bari barimo. Ikindi kandi wibuke ko ako kayira Mutoni yacakiraniyemo na Eric ari nako kayira kagana ku ivomero. Mutoni agikubitanira na Eric muri ako kayira, Mutoni umutima waramusimbutse agira ubwoba bwinshi cyane kubera ko ntago yari asanzwe azi neza ko aho ngaho hari abandi bantu. Icyakora icyo Mutoni yari yabashije kubona ni inka zari ziri kurisha hafi y'iyo nzira. Ku bw'amahirwe makeya rero Mutoni yahise yikanga yikubita hasi. Mutoni amaze kugera hasi yamanutse yibarangura, amanuka yibarangura kubita umutwe ku mabuye yari ari hepfo. Icyo gihe Mutoni yikubita hasi, hari abantu bari hakurya ye bamubonye akubita umutwe ku ibuye maze bacika ururondogoro bavuza induru. Imisozi yose iratabara basanga Mutoni agihumeka. Muri icyo gihe abaje bahuruye babonye Mutoni ari kwibarangura mu mabuye, basanze Mutoni agihumeka kuka kanyuma bahita bihutira kumujyana kwa muganga. Nyamara wibuke ko Mutoni cyatumye yikubita hasi ari ukubera yacakiranye na Eric, bagacakirana Eric agiye kugarura inka yari yagiye kona. Mu busanzwe Mutoni yari umukobwa uri mu kigero cy'imyaka 22 y'amavuko, akaba yari imfura iwabo.
Mutoni yari igikara cyiza kizira ibirungu ndetse no kwisiga bimwe by'abubu, ndetse yari umukobwa ushinguye kandi uzira umwanda, mbese yari umwari ubikwiriye, ku buryo n'abandi bakobwa bo mu rungano rwa Mutoni ariwe bafatiragaho urugero muri karitsiye, bitewe n'ubwiza buhebuje butasiganaga n'ubwitonzi Mutoni yari afite. Wowe wari udukurikiye ukaba wari uduteze amatwi, niba wakunze iyi nkuru nyarukira muri komenti utubwire dukomeze tubahegezeho igice cya kabiri. Njye bateguriye iyi nkuru ya Eric na Mutoni nkaba nyibagejejeho, nyita Gatuza Kamena intosho cyuma cyasagutse ku ndege. Mwibuke ko dusize Mutoni bamujyanye kwa muganga, Eric nawe yari agihagaze aho ngaho yumiriwe.